bacururizagamo imyenda y'amacaguwa twese bahita bayikoraho batera hanze imwe yahiye nta minota iciyemo bahise badutabara mu gitero za abantu ngo basudire mu gitero umwana wa saa tanu n'igice baje gusudira urugi nibwo inkongi itangiye nibwo bitangiye gutangira dukuramo ibintu tutabara nuko nguko byagenze iyi nkongi yibasiye iyi nyubako y'inkunda amahoro yahereye mu muturirwa wa mbere cyangwa se mu etaje ya mbere ari igisate cyakorerwa mugomo ubucuruzi bw'imyenda bamwe mu bari basanzwe bakorera muri iyi nyubako y'inkunda amahoro baganiriye natwe bavuga ko inkongi yatangiye ahagana ku isaha ine n'igice bisa saa tanu z'amanywa ngo bamwe batari baza mu mirimo yabo icyo bashingira bavuga ko iyi nkongi yaba yatewe n'uwari urimo gusudira ngo hakaba hapfukiriyemo ibitari bike nta bwishingizi bagira ibintu byabo byose urumva bibaye uko nguko urumva ni ukuvuga ngo niyo bazanye umutekinisiye wo gukora uwo muriro ntabwo baba babanjije gukupa ibyo bintu byabo urumva urabona ko abantu barahombeye pe urabona nk'umuntu wari ufite ubuzima ahangaha urabona ko burangiritse nta yindi nzira azacamo ni ukuvuga ngo hagati aho ngaho bibaye ngombwa yuko inkundamahoro yavugana n'abacuruzi uko duhagaze urumva bakabona yuko aribwo buzima twari dufite inkundamahoro yakabaye ifite ubwishingizi ku bantu bakorera ahangaha saa tanu n'igice kubera ko umuntu ufite ukoreramo hano umuryango wapfuye nijoro umaze gupfa akuramo ibintu bye arabibitse mu gitero za abantu ngo basudire mu gitero umwana wa saa tanu n'igice baje gusudira urugi nibwo inkongi itangiye nibwo bitangiye gutangira dukuramo ibintu tutabara nuko nguko byagenze ntabwo turamenya buri muntu ntabwo arabara ngo amenye ibyahiye n'ibyasigaye ntabwo turabara ngo tumenye ibyo ari byo kuko ni byinshi hagaragara inkongi itangiye mu kanya nko mu masaha atanu ngo bari bari gusudira hari umuntu washakaga ngo bamushyira mu ma etajeri muri niza mu iseta ye ngo bayimukiremo neza sinzi niba hakubayeho ikintu cya siriki tujye kubona tubona n'indi seta byegeranye nk'uwo tutangiye kuzamuka naho ngaho byahereye nabo tubona bitangiye gufata indi ntera nuko abantu twagize dufata icyemezo cyo kugenda dusohora ibintu igihe mbona ntabwo turabimenya kuko uri kubona yuko imyenda twagiye tuyijugunya hasi n'iki ntabwo aka kanya bari tuvuga ngo biraduteje igihombo kingana gutya ariko igihombo cyo ntabwo cyabura kuvuga ngo abantu bose bakorera muri etaje yo hejuru nivo hejuru kugenda bavangura imyenda uvuga ngo ntabwo abantu bari bubure iki bari buribure ibintu byinshi cyane inkongi y'umuriro biturutse ku bantu basudiraga bikoze siri kuri sirikwi bihita bifatiramo hariya aho bitaga kwa yuriyani bihita byinjira kwa jato gusa ikigaragara cyo ni uko n'izi bombo n'izi bakoresha mu kuzimya nazo ni nkeya ntabwo zihagije nta nubwo zifite ubushobozi buhagije ariko polisi itabariye igihe mu by'ukuri nicyo kintu mbaga nababwira hangiritse ibintu byinshi cyane hamaze gushya nk'imidari igera nko muri itanu y'abantu batari bahari bari bagifunze ubwo rero ni ukuvuga ngo polisi irimo iragerageza kugira ngo barebe ko hari n'ibyo batabaramo ndumva byari byo ngibyo itabariye igihe kandi bongeye kwifatira ku gahanga ubuyobozi bw'inkundamahoro ngo kuko ino muturirwa usanzwe ufite ubwirinzi bw'amakizimyamwoto yagiye ashyirwa kuri buri bikuta ariko ubwo izi kizimyamwoto zikaba ari baringa kuko zashyizweho ingufuri nta kintu zigenda zibafasha mu guhosha iyi nkongi hano rero dukeneye kizimyamwoto zifite imbaraga dore hano umuntu agira ikibazo tugakenera guhamagara kandi hano turi abantu benshi twagombye kuba twirwanaho hano hari abasore bafite imbaraga abakarani b'iki byose hano dukeneye kuzagira kizimyamwoto reba nk'utu tuntu turi ahangaha bagiye bashyiraho natwo baradukingiranye turashaka rero ko bazatuzanira inoza ibyo ni duto tu nta kintu twadufasha dukeneye kizimyamwoto zifite imbaraga nibwo hatangiye haka umuriro hakurya biturutse ku mucuruzi ku muntu wari uje gusudira hano hejuru ngo hari akantu akanze katari ngombwa bamubujije ntiyabyumva bihita bizamukiraho nta minota iciyemo bahise badutabara niyo nshuti Emile umuyobozi w'inkundamahoro avuga ko iyi nkongi yabaye saa yine n'igice za mu gitondo bikira saa tanu z'amanywa ngo biturutse ku wari uje gusudira urugi rwa hamwe mu hacururizwa caguwa ngo ariko iki gikorwa yarajemo ubuyobozi bw'inkundamahoro bukaba butari bukizi bitewe no gusudira umuryango wari wibannye
waje gusudira rero umuryango wahuye na siriki na kuri siriki y'umuriro agaciro k'ibyanditswe n'umwamaze kamenya cyane aho kari kamenyekana ariko icyako kigaragara abacuruzi bahuye n'igihombo kubera hari harimo imyenda na inkongi yabereye aho bacuruza imyenda rwose ifite ubwishingizi bw'umuriro ni ukwihangana ko twese twagize ikibazo kandi koko biragaragara ko abacuruzi bagize ikibazo ariko nabo hari uburangare bwabayemo mu gusudira batabanje kubaza abandi bantu babikora kugira ngo habe barimo ubumenyi bw'uri kubikora wenda bivuze ko waje gusudira atigeze abasha kubanza kuvuga n'ubuyobozi bw'amahoro rwose tuje kubimenya ahubwo badutabaza ko tuhita twihutira gukupa umuriro ku ngingo yo kunengwa ko ahari kizimyamwoto bahafungiranye bikaba byatumye abaturage batabanje kwirwanaho ni ingingo atera utwatsi kandi iyo kizimyamwoto ari zo zakoze nizo zafunguwe nizo zakoze n'impamvu tuzishyiraho ingufuri ni uko n'ubundi babandi bazangiza bakazitwara ni uburinzi bwazo ni uburinzi kuko kizimyamwoto ziriho buri hantu hose ni nazo zanakoze mbere y'ibindi byose ubwo twakoraga inkuru polisi yari igikomeje guca hirya no hino kugira ngo babe babasha guhosha inkongi naho ingano n'ibyapfikiriye muri iyi nkongi bikaba bitari byakamenyekana BTN TV mu Nkundamahoro mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi papa iyo wagiye gusenga ukagera mu rugo usanga na satani yaguhagurukiye umugore agomba kureba akumva yaguca inyuma niba guca inyuma rero ndakiza kwifuriza iyo namuvuzeho nifuniyo yigukubita avuye gusenga ntangu umugabo akica umugore n'ibihumbi 20 buno buri kwica umuntu n'abaturage bo mu karere ka Ruvu babazwa mu madini n'amaturo atandukanye bavuga ko impamvu ituma bashakanye bagirana amakimbirane kugeza ubwo bicana ngo biterwa na karane zo mu muryango zituma bajya gusenga aho kwihana ngo bagambirira gukora ibiteye isoni bira biterwa na za karane zo mu kiryango neneho zo za karane zo zifasha umuntu ndabwo umuntu asenga ngo akizwe iyo wagiye gusenga ukagera mu rugo usanga na satani yaguhagurukiye ubundi umuntu yavuye mu rugo azana n'abantu babiri Satani n'umwuka wera. Satani yakuyoboye nawe ukayoboka. Ubwo ni kwa kundi amakimbirane aza mu nzu umugore akica umugabo ntangu umugabo akica umugore. Satani muri ge yahagurukiye cyane cyane mu ngo zikiri noya mu ngo zikiri noya. Ahantu Satani ho yahagurukiye kugira ngo yicishe abantu yicishe ngubunugira umugore agomba kureba akumva ko atakigushaka. Byaba ngombwa akumva yaguca inyuma niba guca inyuma rero ndakiza kwifuriza iyo namuvuzeho nifuniyo yigukubita avuye gusenga nubwo ngo hari ugusenga koko barasenga ariko bagasenga basengera ku byaha niyo mpamvu rero usanga amakimbirane yabaye menshi bitwaje ko bagiye gusenga bimwe bakabyirengagiza ibindi bakabihonyora ari nacyo gituma hari amategeko amwe y'Imana bica rimwe na rimwe bikagongana na leta kuko n'ubundi dusanga amategeko y'Imana tureba ari nayo leta igenderaho bakomeza bavuga ko hari n'abajya gusenga ngo ari bagatumwa bafite umugambi wo kuruga no gusenya ingo z'abashakanye babanye mu mahoro hari igihe umuntu hanze aba yarakubuze yakubura akinjira mu bantu bo musenga na umukorana umurimo bamwe biyita abahanuzi bamwe biyita abaririmbyi bakamuhereza amafaranga ngo uzatu uza n'utubona uriye tuzagwa amafaranga runaka akakwica rero ndacyarebye kuko na Yuda agize ute yaguze Yesu amafaranga ibiceri 30 n'ibihumbi 20 buno buri kwica umuntu ariko henshi nanone tumenya ko hari imbaraga z'abaruzi kuko n'abaruzi barakora rimwe na rimwe ushobora gusanga umugabo ashwana n'umugore bitabaye ko ari we wabitekereje ahubwo ashobora kuba hari imbaraga z'abaruzi cyangwa we hari ibintu we muri we yishyizemo adashaka gukura mu mutima ba Yuda barahari kugezana n'isaha ko hari umuntu ujya gusenga ukagira ngo afite umutima ameze ugagagiye gukizwa ariko muri we agifite ikintu cy'inzangano muri we agifite umujinya agifite ikintu cyo kubikamo kwibishiramo mugenzi we uwo ndabwo yoba agiye gusenga ni Yuda kuko na Yuda yihishe mu bantu yihishe mu ntumwa za Yesu yihisha muri Yesu agenda na Yesu igihe kirekire ariko ari Yuda natwe ba Yuda na Nisa turacyari kumwe nabo mu nzu y'Imana nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo kubera amabakorwa n'abajya gusenga ngo bagatukisha izina ry'Imana ngo bituma ari nabitwa abasazi kubera imyemerere yabo batwita abasazi n'ukuri muri make n'abasazi koko yego nibyo abantu basenga nawe ubirebye abona ko ari abasazi oya ntabwo turi abasazi nyine ndabyumva ariko sariye ku mana ni byiza
itangazamakuru riganira nayo uramusinza abakwira umushumba mwitura Vivante mu karere ka Rubavu avuga ko impamvu umuntu ashobora kujya gusenga yavuye kumva ngo yishe umugore we cyangwa umuturanyi we ngo biterwa na karande zo mu miryango ziba zikomeje kumukurikirana iyo umuntu agiye gusenga agasenga izo za karande zimuriho zimumiraho karande ugasanga araguhana urasanga riba nzo zanga kumunda kizwa ariko amwe no gusenga igihe kiragera ukakomeza kumwegera gahinduka mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko imigambi y'umuntu imenywa n'Imana ye ngo kuko abajya kwiba abasambana abaroga ndetse n'abicana ngo babikore basenga Imana ngo bibafashe ibyo kumenyekana Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.